Umva, ni kubwira ngo byari ibintu bitangaje cyane gusanga umugabo wanjye aryamanye n'indaya mu buriri, urumva? Hanyuma umugore nkanjye rero utarashyukwaga, utaragiraga santima z'imibonano, nasanga umugabo wanjye ari kurongora indaya nkashyukwa. Ibyo bintu byambayeho nganiriza abaganga barenze batatu, bose barambwira uti icyo ni ikibazo cyo mu mutwe, uti iyo ni indwara yo mu mutwe kandi irakomeye cyane. Kuko urumva, igihe cyose iyo nabaga ngiye kuryamana n'umugabo wanjye, ntago rwose naryoherwaga habe na gato. Noneho ndabyibuka nk'ejo bundi mu cyumweru gishize, mbere y'uko mufata yanciye inyuma. Ejo bundi mu cyumweru gishize hari nimugoroba, umugabo wanjye atashye. Umugabo wanjye arambwira uti rero wa mugore we, ibintu byo guhora unyima ngo ntago bishaka, ndabona gahunda ari ukuzajya njya kwirwanaho hanze nkareba undi muntu ndongora, ubundi nkataha tukibanira mu mahoro. Urumva, naravuze uti sheri wanjye rero reka tugerageze, nta mpamvu yo kugira ngo uce inyuma, reka tugerageze nishakemo nyine ubushake. Nabwiye umugabo wanjye uti reka twese dushyire umutima hamwe, ibitekerezo byacu byose tubyerekeze mu mibonano, ubundi dutegurane turebe ko twabishaka. Urumva, ubwo icyo gihe cyakurikiyeho naramubwiye uti curanga akaradiyo. Acuranga radiyo ashyiramo uturirimbo tugenda gahoro tw'urukundo, kugira ngo basi niba n'ibindi bintu ntekereza ndebe ko byose byajya ku ruhande, ndebe ko nashyukwa. Kuko urumva impamvu ahanini umugabo wanjye mubihiriza ni uko mba ntashyutswe, yararongora akababara, ibintu nk'ibyo. Ubwo icyakurikiyeho twacuranze radiyo, ubundi turangije gucuranga, umugabo wanjye ndamubwira uti please ubitwaze gahoro, ubitwaze gahoro pe, ushyire umururumba hasi. Umugabo wanjye bitayari yari yanashyutswe icyo gihe, yabimbwiraga ari nimugoroba tugiye kuryama, ariko mbwira uti neza ngiye kuzicwa n'umururumba, nsigaye numva nkumbuye kurongora nk'aho nta mugore nashatse. Ubwo nibwo navuze uti wa mugani ibintu biragayitse, reka tugerageze. Icyo gihe nashyize umutima wanjye ku kintu kijyanye n'imibonano. Umva, umugabo wanjye ndamubwira uti ngaho ntegura. Kuntegura yagendeye ku byo azi nakundaga n'ubundi kuva kera. Nambwiye uti ngwino nkore ku mabere. Umva, icyo gihe ndabyibuka, nari nambaye ya robe duni kariya gasa pinki. Yaraje atangira kunkoraho turyamye mu buriri, ariko arambwira uti byaba byiza duhagurutse tunabyina n'akaziki. Umva, ndahaguruka, twese turahaguruka, ubwo nawe yari yambaye box. Urumva, turabanza turahoberana tunasomana. Hashize akanya umugabo atangira kunkarisa nk'uko bisanzwe, ankora ku mabere, ageze aha yakura muri robe deni, kuko yabanje kuyakuriramo nyine imbere, akajya kuri inyuma ku myenda, ageze aha yakuramo. Umva, arayonka pe, arayonka kora ibishoboka byose, ariko ntikubwira ngo muri uko kuyonka, muri uko kunkarisa, muri uko kugera gute mu mutwe, umva, no mu mubiri, nta kintu na kimwe numvaga. Urumva, nta kintu na kimwe numvaga. Umugabo wanjye yonka amabere, yonka ukuze, hari akantu yakoze, numva nyine umubiri urahindutse. Turabona akenshi umugore yatangiye gushaka ahantu hambere abyumvira ni mu bintu, yanjye hari akantu kameze nk'umusonga kaza mu bintu, nahita mbyumva ko ntangiye gushyukwa. Ubwo uwo mwanya umugabo yakuyemo amabere muri robete, ntiduhagaze ubwo nibwo turi kubyina gake gake, umugabo wanjye we tayari, umva, wari muri mudu kabisa, bogisi yenda gucika. Ubwo naravuze uti reka hari nyikuremo mbe nyikoraho, wenda nabyo biramfasha. Nagize ntya sheri mumanuraho gatoya kuri bogisa, ubundi nyikuramo nyifata mu ntoki. Mu kuyifata mu ntoki ntangira kuyikarisa, ubwo hirya rero utuvuta nyine tumeze nk'igikotoro ariko tunyerera cyane, naragenda dufata ndavuga uti sheri ndaje, nusiga mu biganza nyine ntangira nayo kuyikarisa meze nk'uyimasa, kuko numvaga ko bishobora kumfasha, basi nanjye nkajya muri moto. Urumva, umva, ndamukarisa, arankarisa, afata amabere arayonka, agira ate ibintu byose, no akajya yonka, yangiza agahita azamura nyine n'akarimi agakanguza bene hano mu ijosi, nimubwira ngo ntakatagize pe. Icyo gihe nta kintu na kimwe nari nakumva. Umva, mbese sinzi indwara narwaye, kandi umve ngo twari twaragiye mu mavuriro nk'igihumbi, yose twarayamaze, indwara yo kudashyukwa, kandi yaba ku mugabo wanjye nabigerageje no ku wundi. Hari umusore wo ku kazi dukorana nagiriraga crash ukuntu,
narabigerageje ndavuga uti reka nce nyuma shere wanjye ndebe ko ari we ntakunda basi bituma bitaza reka nuwongera crush byaranze ubwo ibyo joro rero umushere wanjye yarangije kunyonga amabere agira atya amanura ya Robinson amaze kuyinkuramo nayo inambaye ikariso nyine y'urwembe y'umukara ubwo amaze kuyinkuramo akomeza kugenda nkora ku nyine umubiri wose tu ku matako ku mabuno akagenda ananyekereza cyane akansoma noneho nanjye ubwo nkatangira nkajya nitakisha nyine nk'umuntu uri kujya muri muntu ngira ngo mani nkoreshoboka byose binzemo nakomeje kwitakisha nk'aho naryohewe ubwo umugabo wanjye nanjye nawe nkomeza kuyikarisa nyine hariho n'utwo tuvuta biba bimeze neza hashize akanya umugabo wanjye arambwira uti utishari reka nkukorere mikariso urumva arunama yinkuriramo nimubwira ubundi ku kintu kijyanye na Kenya sheri wanjye nta kintu namushinja uwo munsi nakekaga yuko ubwo ngiye kubikora nabishyizeho umutima wanjye biri bugende neza ariko urebye ibintu byabaye umva umugabo wanjye yamaze kunkuramo ikarisa ashyira hariya noneho hari utundi tuvuta bajya bakoresha buriya ngo mu mibonano iyi sinzi niba tuzi turi mu kanuze k'ubururu umugabo wanjye yaragiye afata dukeya dusiga mu ntoki ze kuko yankoze ku gitsina nyine yumva kirakomeye ntakoroha nta gushyuha ntake n'urutoki ntirwabasha kwinjira aravuga uti uyu muntu namubabaza ikamuje tuno tuvuta kandi iyo nza kuba nta kibazo mfite umwanya wari umaze ariko wari ushize arimo kuntegura ntago hari kuburamo n'agashyuhe na gake umugabo wanjye arageza na ya mavuta yasuka mu ntoki ze arangije atangira kunshyiramo intoki nyine zinyerera noneho zigenda akoresheje intoki ze n'ayo mavuta aratangira arangarisa bisanzwe nyine mu bintu akoreshamo intoki cyokoze hari uburyo yazizungurijemo numva akantu gato numva nyine bisa nk'ibitangiye kunryohera mu mutima ndavuga utangaha uko byagenda kose nitubikora biragenda neza umva umugabo yakoresheje intoki akoresha intoki umwanya munini ka kantu nkumva kari gusa nk'akagiye kuza ariko ntibikomeze ubwo hashize akanya rero umugabo yarambwiye uti sheri ndumva noneho usa nkaho wagiye muri modu reka tugerageze naramubwiye uti ndakwinginze umbabarire basi ubikore gahoro cyane muri rurandi ahari wenda ndajya muri modu urumva ubwo ikintu twakoze yarambwiye uti nta kibazo rwose nanjye nibyo nshaka ahubwo tubikore gute tujye ku buriri tubikorere mu ntebe tubikorere hehe uwo yashakaga njyewe umubwire uko nshaka ko tubikoramo ariko basi ngerageze noruhe urumva nabwiye sheri uti reka tubikore duhagaze urumva imana twabikoze duhagaze twagiye duhagarara nyine ahantu ku buryo ndi bufate ku ntebe sheri wanjye ngo yaragiye azana n'undi amavuta aravuga utereka kiremo menshi kugira ngo bikomeze binyerere sheri yayashyizemo noneho nawe asiga ku gitsina cye tubundi tubikoreraho mu ntebe ariko nimubwira ngo yashyizemo inshuro eshatu zonyine n'aya mavuta ubwawe yari amaze kumagara umva neza gwapi byaranze ndabiha mana yanjye birabiha bigezeho no urabizi uri gukora nk'ibintu uri kurongorana n'umugabo wawe kumva birabishye nyine ugera ugahita wibaza se undi turi mu biki tubyihorere nagezeho numva birambihiye numva sinzi ibyo turimo nkajya nitatsa ariko byo nitatsa nabyo ntabyo ndi kumva umugabo arangije arambwira uti se bigenze bite ko numva byatangiye kongera gukomera ndamubwira uti rero ndumva n'ubundi bitari gukunda ni kwa kundi yambitse isa ndikukubabaza ndamubwira uti yego ariko ntago ari cyane gerageza urebe ko warangiza umugabo yagerageje gushaka ko yarangiza arakomeza umva arakuba ngezeho numva cyatse umuriro ndamubwira uti sigayemo uriya mavuta ndakwinginze ndikubabara umugabo byamuteye umujinya ahita akuramo uwo mwanya ahita afata aya mavuta yansigagamo ahita agenda ajya muri dushe ariko nahise mbikeka ko agiye kwikinisha nanjye nanze guhita njya muri dushe ngo njye kwitabaza ndavuga uterekame ndetse gato abanza agaruke umugabo wanjye yaragiye ajya muri dushe sinzi ibyo yakoreyemo niba koko ari ukwikinisha ariko yamaze akanya ubundi agaruka yanoze ameze neza yaje yarakaye atavuga gusa tugiye kuryama arambwira uti sesheri ubu nzabigenze ne ubu kona turabona turacyari batoya ariko se niba utajya umpa ibintu ngo nishime tuzabigenze dute koko ubundi ugira ikihe kibazo ntuhunda bimeze bite umva
nabuze ikintu umusubiza ndamubwira uti simbizi pe, ntabwo mbizi. Uwo mwanya cyo kose nanjye nahise njya kwitabaza, ubundi ndaza turaryama. Ariko turyama numva muri njye ntatuje, ibintu nk'ibyo birarangira. Ubwo bwarakeye buri wese yigira mu bye, nawe ntiyatekereza no kunsaba cyane ko n'ubundi arizi ko bitari bugende neza. Nyuma yaho rero nyuma yaho ejo bundi nibwo umugabo wanjye yanciye inyuma, niba yari amaze kurambirwa. Ubwo nabwo nari nabwiye ko ngiye mu ntara, dore banyohereje gukorera mu ntara. Urumva, reka ngende rero, nimba nenda kugerayo nsange nibagiwe ibyangombwa byo ku kazi, kandi nagombaga kujyayo nkamara ibyumweru bibiri nkongera nkagaruka. Uko bishira arabizi nyine, n'ubundi njya nkora izo misiyo, nkajyayo mu ntara nkamara y'ibyumweru bibiri, akabigengeye hanze nkamara ibyumweru bibiri. Ubwo rero naragiye, ariko ngezeyo aragirayo neza nsanga nibagiwe ibyangombwa byose. Icyabaye ni uko nagarutse mu rugo. Icyo gihe rero ngaruka, nibwo nasanze umugabo wanjye ari kurongora undi mukobwa. Nibwo nasanze ari kunca inyuma, mva ariko ibintu byabaye niba nabigusobanurira gute, niba nakubwira ngo ni ibitangaza by'Imana byabaye, simbizi. Ngusanga umugabo wanjye ari kurongora umukobwa w'indaya yaguze, niwo munsi wa mbere mwiza nakunze mu buzima bwanjye kuva nabana n'uriya mugabo. Niwe munsi nishimye nkavuga uti cyo kuza ahangaha ndishimye kuva nabana n'uriya mugabo. Uko urumva, naragiye, maze kugenda we akimara kumva yuko nagiye kandi abizi neza ko nzagaruka hashize ibyumweru bibiri, yashatse umukobwa ahamagara. Yaransobanuriye aza kumbwira ahantu yakuye uwo mukobwa, ngo sinzi umukobwa, ngo inshuti ye wari wapostinze abakobwa b'ibyuki n'inshuti ze. Nawe aravuga uti uyu mukobwa ko namukunze cyane, wampaye nimero ze. Mbwira ute se kuri Mariye kandi wikinira dire, uramushakira iki? Ubwo umugabo wanjye ngo yahise amubaza ute se akorera angahe, karamubwira ngo nimabwiye ni ijana. Sinzi ujye bavuganye. Nibwo rero bamuhaga nimero ahamagara uwo mukobwa, aramubaza uti uri tayari duhure, arangije amuzana mu rugo. Urumva nawe yatinye kujya muri lodge, aravuga uti ndamutse ngiye muri lodge cyangwa mu mahoteli nkakubitanirayo n'abantu banzi, byagenda bite? Nuko ubwo rero kuko ngira urufunguzo rwanjye n'umugabo akagira urwe, ntago yamenye igihe naziye. Nagarutse nihuta ngira ngo mfate ibyangombwa nsubire mu kazi nyine ngende, urumva icyo gihe nari bunagereyo bwije. Nuko rero naraje ndafungura nyinjira mu nzu nkubitwa n'inkuba. Numvisha umugore bari kumutatsa bari kumurongora, ndavuga uti kabaye, umugabo wanjye ari kunsha inyuma. Ikintu nakoze ntabwo nahise nsara, naravuze uti reka mbitwaze gakeye. Urumva, nyinjira muri saro nabonye ikariso ngira ngo nisutiye, n'ubundi buntu nyine ibintu n'isakoshi y'uwo mukobwa. Noneho umaze kubibona, nanjye nagiye gahoro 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 gahoro, ngeze ku muryango mba ndetse kwinjira. Ariko ngeze ku muryango numvise induru y'uwo mukobwa, numva muri jye nyine ibintu bitangiye guhinduka. Urumva, nani kumva ko gusoma umukobwa bari kumurongora, numva bari kumutatsa, ariko ni hasakuza, numva muri jye ibintu bitangiye guhinduka. Ngiye kumva numva umugabo ari kumena amazi, ndavuga uti ntabwo bibaho. Nari mpagaze ku muryango nanze guhita ninjira, mvuga uti reka ne kubarogoya babanze barangize ibyo barimo. Umukobwa baramutakije, umugabo wanjye aramurongora aramurongora, ariko umutima ngira amatsiko yo kwibaza ese uyu mukobwa ninde. Ikintu nagiriye ubwoba, narabaza uti Imana ifashe sinsange ari inshuti yanjye cyangwa ari umuntu tuziranye cyangwa dukorana, byibuze aba ari umuntu wo hanze bisanzwe. Umva, nagumye aho ku muryango nanjye ndatuza, ariko ikintu cyantunguye, nagize umushyo guteye ubwoba. Nagiye kumva numva muri njye mu bintu birahindutse, nakumva umukobwa bari kumutatsa ariko niha cyane, avuga uti wenda rungura cyane cyangwa gira vuba. Numva birimo birangiye ukwisha, naragiye ndashyukwa kirandye ndaho hanze. Nagize ntya nsa nkumanura ikariso gatoya nikoramo. Ego, numva hatose, ndavuga uti ibintu ntabwo bibaho. Noneho kubera ukuntu byaryoheye mu kubyumva, naravuze uti se uwareba byaba bimeze bite. Naragiye ntera intambwe gatoya ndongorokamo. Nawe, niba hari ishusho nziza nakunze mu buzima bwanjye, ni ishusho yo kubona umukobwa yicaye hejuru y'umugabo wanjye. Nabonye umukobwa yicaye hejuru y'umugabo wanjye arimo kumunyongera. Urumva, ari kumunyongera, ndavuga uti ibintu ntabwo bibaho. Urumva,
Mva, nasanze umugore yicaye hejuru y'umugabo wanjye, ariko umunyongera. Ye baba we noneho njye nashyukwa birandenga. Urumva, umugore agahita agira atya agahaguruka, mana agahita afata inkoresho y'umugabo wanjye, agakora bya bindi nyine byo kumena amazi akabyikorera. Ndavuga uti ibintu ntabwo bibaho. Narabishatse, mbona n'ibirori byose kubireba, mbona ni byiza, umva none narahagaze nini. Ndabareba pe. Ndabareba ariko nyine mu mubiri wanjye numva natse numva nasaze numva nahita ngenda bakama ubwo sinzi ukuntu umugabo wanjye yamubwiye uti hindukira umpaka inyuma akimwigizayo gatoya barambonye umugabo akimbona bakubiswe n'inkuba abahita ahaguruka yasaze ahita ashaka imyenda ndavuga uti ndabinginze mwe kwambara nta kibazo umva ndaseka umugabo wanjye arumirwa arambwira uti noneho uranyica ndamubwira uti sheri nta kibazo urumva uwo mukobwa yahise ajya hirya ashaka gukurira imyenda ndavuga uti wambabire ukareka kwambara njyewe ndagiye ngiye guhita ngenda nuko nasanze nibagiwe ibyangombwa byanjye ariko mbere yuko mbigira basi ndagira ngo sheri ubanze unkorere aga serivisi kamwe urumva uwo mwanya naraje umugabo wanjye yari yambaye agakingirizo mpita ngira ntya ndagakurura kose mpita ngakuramo ndangije kugakuramo ubwo nari nambaye ya myenda y'ikositime y'umweru nahise mfungura vuba vuba umukandara nkuramo byose bicaye aho ngaho bari kundeba bumiwe umugabo wanjye ari kwibaza uti imana yanjye noneho umugore wanjye aranyica ikintu nakoze nahise nkuramo imyenda maze gukuramo imyenda nshyira hariya nkuramo isutiye umugabo wanjye itangira kugira isoni nyine urumva kubona umugore wawe ari kwambura ubusa imbere yihabararira aho ngaho nyine yakibaza ibyo aribyo ndamubwira uti sheri ni akantu gatoya nshaka kumfasha nkahita ngenda mu kazi nakuyemo ikariso ariko mu gukuramo ikariso yari yatuse ndavuga uti ibintu nta kuntu ntabwo ndi kumva ko bibaho uwo mwanya namaje gukuramo mpita nzabita mfata igitsina cy'umugabo wanjye nkuramo agakingirizo na gahariya ndangije nta no kubanza gukaraba nta no kugira uti mpita mpaguruka mpita mbwira sheruti ryamo mpita nyicaramo neza gutya yinjira menyerera inyerera umugabo wanjye arambwira uti wabaye iki ndamubwira uti umva ndongora ndumva meze nabi umugabo arambwira uti nkurongore yego yarambwira uti ngaho ryama nahise ndyama kuko urumva nasanze ntabwo kuko nasanze umugabo wanjye n'undi ari kurongora santime yari akizifite nahise ndyama ngo wa mukobwa ari aho ngaho yicaye ku ruhande ari kureba ibyo ari byo umugabo wanjye yagiye hejuru ntumbaza aho yari yakuye imbaraga ntumbaza uko byari byagenze yarandongoye kuva nabaho ndavuga uti uzi igihe ngo nagendeye ndavuga uti ibintu ntabwo bibaho nyirandongoye amazi araza aranyaza byarangiye ubundi aturongoye twese turi babiri urumva ariko nyine yarabanje arabinkorera mwana we numva biraryoshye byatari noneho hashize akanya mu gihe nyine urumva yarabanje nyine anjya hejuru ahamara umwanya wa positeri yo kujya hejuru noneho sinzi ukuntu numvaga ameze nk'umuntu ushaka kunyara numva nenda guturika mbwira umugabo wanjye uti kuramo ndapfuye gikuramo amazi yaraje umugabo aranyaza ndamuryohereza umugabo arishima twibagirwa iby'uko yari ari kunsha inyuma turaryoherwa ariko mu mutima nibuka ko ikintu cyatumye bino bintu mbikunda ari uko nasanze ari kumwe n'uwo mukobwa narambwiye uti sheri ongera urongore uriya mukobwa ho gatoya arambwira uti se wasaze ndamubwira uti bikore hari impamvu yarambwiye uti se dukingirizo byarangiye nyine bisa njye hirya nzana dukingirizo aho twari turi nayo nitwo tubona aho baturambitse ngira vuba vuba mpita nambika sheri ubwo n'uwo mukobwa uko yaturebaga tubikora nawe yabishatse sheri yarongeye aramurongora umva mbese ibintu byabaye nimba navuga ngo ni ubusazi niba navuga ngo ni abazimu sinzi uburyo nabivuga umugabo wanjye yarongeye arongora uwo mukobwa aramurongora nicaye aho ndi kubareba mbona ibyiza ndi gufana biri gutuma cy'uko byatari hashize akanya umukobwa yararangije uwo nguwo ariko arangiza umugabo wanjye atararangiza umugabo wanjye ntabwo yari burangize azi yuko nyine hariya umugabo wanjye yaragarutse mbese yari yagowe yaragarutse aratongora neza gutya ndarangiza umugabo arambwira uti sheri ntabwo ibi bintu bibaho gusa uwo mwanya ese byo uriya mukobwa utijya muri saro ndaje nkusagemo umva byararangiye urumva sheri ndangije mpita ngenda muri dushe vuba vuba ubwo yicaye mu cyumba byamurenze materi iratuse ibiki njye nahise ngira vuba vuba nagiraga ngo mpite ngenda ndebe ko naza kugerageza basi ngo gukererwa bidakabije ubwo gukererwaho nari nakererewe umugabo wanjye arangije arambaza uti se sheri byagenze bite ibi bintu kari ubwa mbere bibayeho urumva
ndamubwira uti ntakubeshye wakoze amakosa waciye inyuma ariko y'ibibona byambabaje ariko ikintu cyantunguye kubireba nashyutswe bitabaho numva wandongora ni ubwa mbere none bibayeho mbese nuko byagenze ubwo n'ejo bundi na n'iminsi ngayishize ibyo bibaye shiraragiye muri saro yishyura wa mukobwa ahita atana n'ibintu byinshi tuganiriye urumva niho umugabo yanciye inyuma ntabwo ari butume ngira ibyo mvugana n'uwo mukobwa ndamubaza uti ese uriya mukobwa ni nde nibwo yansobanuriraga byose uko bahuye ambwira ko yumvaga umushyi uko mwinshi ndamubwira uti rero ndabona ariyo sitire tugiye kujya dukoresha uwo mwanya byararangiye ariko nimugoroba ndi mu kazi nahamagaye wa muganga wanjye niyo mugore ndamubwira uti ibintu byambayeho ntagahomamunwa yarambwiye uti igihari ni uko nzakujyana hanze urumva muri Amerika sinzi umuganga yambwiye wundi w'inshuti ye ngo uvure ibyo bintu akakuganiriza kandi bikagiraho bigashira ngo ariko biba byiza iyo uzanye n'umugabo wawe mwembi muri babiri ko munahamara iminsi muri iyo myitozo y'ibyo bintu mbese ibintu bikagira bikagushiramo ngo ni indwara yo mu mutwe n'ibintu byizana neza ukaba utashyukwa ukaba utareba iyo filime y'abantu basambana ngo ushyukwe ariko wawe n'umuntu wawe bari kumurongora ugahita ubishaka byatare umva ibyo bintu nuko byagenze mu buzima bwanjye ndavuga uti ni ubwa mbere ndongowe ni ubwa mbere nari mbonye ibintu by'amazi uretse kubibona no gusanga uwo mukobwa bari kumunyaza ntabyo nari nzi ariko byari byiza pe nuko rero byagendekeye barambwira uti rero wa mugore we ufite indwara yo mu mutwe kandi iyo ndwara inaha biragoye wowe uteguze umugabo wawe igihe muzamufite amafaranga muzambwire mbere ku muganga w'umugore muri Amerika uvura ibyo bintu bijyanye n'imibonano abiteho kandi ndishuwa neza ko wowe wa mugore we uzongera ukamera neza kandi ukajya gukora ibintu wowe n'umugabo wawe neza mwana we mva narumiwe nyine